Yes, twizera ko mwaramutse neza mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV Jacob. Wi. Aramutse. Aramutse neza n'umukunzi wa BTN TV. Eh. Friday ona. Friday ne flying gano kwishima ni weekend. Holiday. Yes, ni weekend nyine yaguma mu rugo ariko ni weekend yaguma mu rugo. Twizera ko mumeze neza. Yaruziko abantu arabantu kuvuga ko turi muri guma mu rugo yewe kuruta tubivuga ariko nyine n'abantu bari muri Kigali hanyuma bari mu hanze ya Kigali bari muri guma mu karere bo bari muri guma mu karere twe turi muri guma mu rugo urumva nago byoroshye abantu rero abantu nyabo naye cyambere n'ukwirinda muri ibi bihe ibintu by'amapati mu bireke mu biveho twizere ko iyi weekend nta bantu tuzumva bafasha bira bizashoboka Nawe basigaye bafite iturufu yo kuvuga ngo ni sport hari gihe biragoye ariko guhozaho buriya uwigisha ntabwo avuga rimwe n'uguhozaho ariko turizera ko bizagenda bigabanuka ugereranyije nuko bimeze turizera ko mumeze neza ni wa mwanya wa showbiz trends tuza tubagezaho amakuru abagezweho cyangwa ari kugenda a trendinga muri showbiz iyo tuvuze showbiz nyine abari mu myidagaduro mu muziki muri filime ibintu nyine bijyanye n'imyidagaduro ariko kuyemo wenda umupira cyane hari n'abantu batari mu muziki ariko yes eh ari abantu batari mu muziki ariko social media influencers aho se turahagera abantu bari kwandika hari umunyamakuru uvuga ngo abanyamakuru bo hirya n'ino bakojeje ibaba muri wino barandika banditse ku hejuru ya mudasobwa zabo imbere ya mudasobwa zabo banditse ibikibi n'ibyo tuje kukubwira yes kandi tukabivuga nta bintu byo kubeshya beshya tukavuga uko biri ntabwo turya imboga byumva utiyo bavuze Yes. Ntabyo gufata ibintu. Ntabyo gufata ibintu ngo tubisigirize ngo tubisiga amavuta. Umwana wozwa amata. Aya, ibyo nagaribye. Ibyiza turabishima n'ibibi tukabinenga, n'ibitaragenze neza tukabigaragaza. Erega cyane abastari bagomba kubyumva ntabwo showbiz yacu igomba guhinduka Jacobin. Ntabwo buri gihe tugomba kuzajya tuza kuvuga umuhanzi gusanga yasohoye indirimbo, ngo yakoze igitaramo ngo performance neza no kandi nyamara hari ibindi hari ubundi buzima buri inyuma yaho abantu baba bagomba kumenya nabwo bubafasha kuko buri umustari nyine niyo mpamvu ugomba kuvugwa ibyiza tubivuge n'ibibi tubivuge niyo mpamvu twakongeraho aho ngaho nuko iyo turi kuvuga ibingibi nuko twa hari umuntu wireferaho niba njye wundi umunyamakuru hari undi munyamakuru mbona undenzeho mbona ko ushobora kwireferaho niba uri umuhanzi hari uwo wagakwiye kwireferaho ese atwara gute ibihangano byiwe kuko ubundi FM yiwe bigenda gute ibyo byo tukabivuga babivuga neza bakavuga ngo kwigana ukwigana ibintu byose dukora kuri iyi si tuba turi kubyigana kuko kugira ngo bikore nuko warabyize cyangwa hari uhari ahandi wabibonye niyo mpamvu rero abahanzi ni bakajya bumva ko hari umutima mubi tubafitiye cyangwa hari urwango tubafitiye no nuko twifuza ko industry hari aho yava ikazamu yes tugomba kubivuga tugomba uburwa yes ibiri kuvugwa muri showbiz trends z'uyu munsi reka duhere ku nkuru ya King James kuri ubu Ruhumuriza James niyo mazina ye kuri ubu ngubu yatangiye gushyira hanze indirimbo ziri kuri album ye ya album nakubwiye yari yararangije iryamye mu rugo yarabuze ko ayilonshinga ubu yatangiye gushyira hanze indirimbo ziri kuri album yahereye ku yitwa Ndagukumbuye ni Ndagukumbuye yakoranye na Ariella Ways ni umuhanzikazi nawe ukiri mushyashya ngo muri kumubona yahoze muri rya tsinda ryitwa Symphony muri Symphony Band rimwe mu matsinda nayo rwose yagaragaje ubuhanga bukomeye mu gukora umuziki wa live rero kuri ubu ngubu
indirimbo ya mbere kuri album ya King James akaba yarekoranye n'uyu Ariella Wise umukobwa w'umuhanga cyane Jacoby ikintu navuga kuri album kuri King James icya mbere yakoze neza gushyira hanze album ariko akagenda ashyiraho hanze gakinteye nkiya ikindi navuga yakoze amahitamo meza gukorana na yego kuko nanjye ndi umuhanzi yego ndati gita featuring you kuko yes. N'umuhanzi ugaragaza iki akazoza keza reka mbariko mbivuga haba mu mirimbire yiwe haba mu myandikire ye bitandukanye nuko yize umuziki kuba yarawize ariko afite n'impano yo kuba ashobora gukora ibyo bintu neza koko yes ayo mirimbo nayo indirimbo ni audio ni video lyrics nagari audio ni video lyrics ntago yasokanye n'amashusho ariko akantu gato navuga kuri album ya King James yatangiye gushyira hanze Jacoby sinzi ntabwo sinzi ukuntu abahanzi bo mu Rwanda bari gutekereza ibintu cyangwa bari gufata ibihe turimo ntabwo sintekereza kare gutya King James yagakwiye gusohora album ye ati gute King James ni umustari arakunzwe kandi afite abantu benshi bamusupportinga njyewe numvaga aho kugira ngo urabona bibihe ibitaramo byarahagaze byibuze yakora igitaramo abantu bari kuzakitabira akabonamo ayo mafaranga makeya abantu binjiriye cyangwa bakaba banagura amasede ariko muri icyo gihe ibitaramo bidahari why not King James atari gufata iyi album ye kuko turi kubibona mu bindi bihugu byadutanze gutera imbere kuki atari gufata iyi album ye wenda agasohoramo nk'indirimbo ebyiri cyangwa eshatu zo kugira ngo yattracting abantu hanyuma akavuga ati iyi album yanjye iri kuri platform iyi niyi ariko platform ishoboka please apana kumbwira ngo ushyize indi album kuri Apple Music abanyarwanda ba accessinga ni bangahe shakaga platform gashoboka koroheye abanyarwanda uvuga uti ebana iyi album yanjye dore nyishyize hano noneho usohore za ndirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu zo kuyamamaza sibyo nurangiza uvuga uti rwose bafana banjye ntago ari ibintu birenze sibyo byamamaze ubasabe ubibakundishe ukuntu bashobora kujya byibuze kuri iriya platform niyo bakuraho album ku mafaranga 500 ukavuga uti album yanjye iraha kugira ngo iveho na amafaranga 500 yonyine King James mu bakunzi afite ntabwo yabura n'abantu 100,000 yabikoreye marketing ariko kuko ni business of course yabikoreye marketing ku bakunzi King James afite mpamya ko atabura abantu bakeye ureka mvuge bakeye byibuze baguriye album akaba yakuraho udufaranga duke bikaba biruta ko kuba yasohora indirimbo aba yazitanzeho amafaranga sibyo aba yagiye muri studio agatanga amafaranga matransporo ibiki biba bihenze kuki yumva ko indirimbo agomba kugenda akayisohora for granted gutyo gusa tubaka akayishyira kuri YouTube bikaba birarangiye njyewe ariko niko mbitekereza kandi nako ntekereza ko ni nako abahanzi bagakwiye guhindura ibitekerezo kuko nta bitaramo bihari ntabwo tuzi igihe bizagarukira nibakomeza gutyo ikibazo cy'inzara kizabageraho byanze bikunze ariko mu gihe ufite abo bakunzi ushoboye kuba ufite abo bakunzi ntago mpamya ko King James akoze marketing y'iyi album ye akayikorera marketing koko ntabwo mpamya ko byibuze yabura n'abantu 1,000 icyo navuga kuri icyo ngicyo icya mbere turi mu bihe bitoroshye bya COVID-19 ntabwo imikorere y'abanyarwanda yose ikimeze nk'uko yari imeze mbere tukibona ibitaramo amafaranga nibo umuntu yarabonaga amafaranga tuvuge kuri 80% ibyayo yakabonye ubu byagabanutse agerageze nko kuri 60% cyangwa se 50% ntabwo rero za basic needs turimo gushaka zo kugira ngo tubeho ntekereza ko byaba ari igihe cyiza cyo kugira ngo agurishe umuziki wiwe cyane ko wenda nshobora kuvuga reka manze nguhe fakta muri ino minsi ntabwo ari igihe cyiza cyo gucuruza umuziki wabo ku ruhande rumwe ahubwo ni igihe cyo kwigaragaza uko mbitekereza twarabibonye muri 2020 abahanzi ibitaramo byinshi twarabibonye pe
Hari amakosi ya AP yego yagiye atambuka tukabibonera ubuntu ariko byatumaga tureba ngo uyu muhanzi ashoboye iki uyu muhanzi akora neza yandika neza performance yihagaze gutya ari byo byateguye ntekereza kuri njyewe ko byateguye abahanzi bazaba bafite isoko mu gihe COVID izaba yarangiye yabazajya bajya guperforming kuko abazi guperforming nta bafana bahari twizera neza ijana ku ijana ko bashobora guperforminga hari abafana Jacobi abatarabishoboye uwo nawe nta kizere tumufite yewe ihangane nguce mu ijambo mwihangane nguce mu ijambo nimba uri umuhanzi w'umunyarwanda wicaye aho ngakora muzika ukaba utegereje ko igihe cyose uzinjiza amafaranga ariko wahagaze imbere y'abantu uri kuririmba aho ngaho rwose nguhaye 3/10 ati kubera iki abahanzi bo mu Rwanda nicyo kibazo kinabaho abahanzi bo mu Rwanda bose amafaranga bayabona ari uko bakoze igitaramo niyo mpamvu buri wese niyo mpamvu gumaguma yazaga ugasanga bamwe bari kwitoresha sibyo none se niko bizahora umuhanzi agomba kwinjiza amafaranga ariko yakoze igitaramo gusa none se kumbwira ngo muri guma mu rugo yes ariko noneho dufatane mbere ya guma mu rugo babonaga amafaranga ari ukubera ko bakoze ibitaramo ntabwo ari iby'ubu ngubu kuvana mbere none se niko bizakomeza kuguma ntabwo bigomba guhinduka reka nkubwire cyahindutse mbere ntabwo twajyaga tubona umuhanzi yes reka nkubwire Jacobi ntabwo byaraje at least twabonye ko hari ahandi ariko right now ntabwo duke none se Jacobi aha reka nkubwire ntabwo wambwira ngo twabonye ngo umuntu uzi guperforma none se King James aracyari umuhanzi wo kuvuga ngo yigaragaze ngo yigaragaze ngo yongere yigaragariza abafana be no abafana arabafite abafana be arabafite King James abafana arabafite sibyo arabafite abafana arabafite ntabwo akiri wa muntu wo kuvuga ngo aperforming kugira ngo agaragaze abafana ko ashoboye ahubwo ubu ngubu ikigezweho ahubwo ikintu kigezweho ubu ngubu ikintu kigezweho ni ukuvuga ngo njyewe King James aba bafana mfite ndababyaza umusaruro gute ntabwo King James akiri umuntu wo kuvuga ngo aperforming kugira ngo yigaragaze uzi umuntu wajya kuperforming kugira ngo yigaragaze na abangaba ba Juno Kizigenza urikumva aba Kevin Kade abana tubonye ejo bundi muri game nibo bagifite wenda akazi ko kuvuga ngo tumubone twabonye indirimbo ze twabonye ama video ariko ntitwabonye muri performance nabanza twiyereke ntabwo King James akiri umwanzi wo kuvuga ngo a performing yereka abafana aho ni zero ahubwo ubu ngubu bahana ageze King James n'abandi bari muri category ye ubwo ni ba melody wenda na Buravane reka tumushyiremo nubwo yaje inyuma ye gatoya ntabwo aho ngaho bakiri abanzi bo kuvuga ngo ba performing kugiye bigaragaza n'abahanzi bavuga ati ahubwo aba bafana mfite ndababyaza umusaruro rugute gufata King James ugakora album umaze hafi umwaka wose unarenga uri gutunganya utaha amafaranga utaha imbaraga utaho n'igihe ukayifata ugatangira gushyira indirimbo kuri YouTube imwe kuri imwe ngo website zirandika ko wasohoye indirimbo ngo ibyo aho ngaho ni zero ntabwo ngi ibyo byemera icyo nemera ko ari zero tutari kwemeranya nuko mu myaka yose King James ahubwo nuko ba yatekereje gukora album ubundi byasaga naho yabivuye no ntabwo naho azaga gukora akaririmbo kamwe akituriza ariko album wasanga yarafashe umwanya munini wo kwitegura yes none nimba yarafashe umwanya yes nimba yarafashe umwanya kuki ari kuza agahita bitangira for granted erega reka nkubwire Jacobi ibi bintu ntabwo ari ukuvuga ngo no bagomba gutangira nimba reka nkwereke ntabwo ndabizi neza ko abafana bose ba King James wenda batabona ubushobozi bwo kugura album bitewe nuko wenda hari nabo badafite smartphone sibyo ariko ubu ngubu avuze ati njyewe King James nakubwiye ngo abikoreye marketing apana byo kuvuga ngo website imwe yanyanditse ngo website ebyiri zanyanditse ngo umunyamakuru umwe yagiye aravuga ko nasohoye album iri kuri platform iyi no kora urutonde rw'ama media house yose aba mu Rwanda urebe ukore business plan neza akore marketing ya album ayishyira kuri platform narangiza avuga ati kuyikura hariya kugira ngo uyumve ni ibiceri 5,500 kubera ko turi muri COVID wibigira byinshi 5,500 Jacobi ku munsi ushobora kuba ukoresha bando zirengeje 1,000 kuri internet sibyo urwo ni urugero nta nubwo ari wowe wenyine ni benshi bakoresha bando none si ubwo nimba ubonye video ya King James nimba ubonye video ya King James ari kukubwira ati
please njyewe King James murabizi gutya na gutya album yanjye irahanaha nimba mwifuza ko muziki nyarwanda utera imbere nimba mwifuza kunshyigikira n'indi n'ibiki n'ibiki bla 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 mfasha ujye kuri iyi platform ukureho indirimbo zanjye album yitunge urabunteje imbere ibyo bintu ntago byagutacinga wowe no nese mu bafana bose ba King James mu bafana ba King James tutazi umubare yabura abantu igihumbi igihumbi gusa dushizemo n'aba diaspora yabura abantu igihumbi baguri album ngarutse kuri cyo ngico twagiye tubona ama ahubwo ndi kumukubita business plan nageze gushaze ibihumbi ijana biriya nabyo erega abantu benshi bagiye bayigura hari abantu benshi bagiye bayigura ariko wenda hari abatara ikibazo kiba mu Rwanda showbiz yo mu Rwanda abantu bari pasa muremure aba bahanzi bacu barikomeza nta muntu wavuka ngo ahite yuzuri wori ifata ukajya kugurisha album ibihumbi ijana urifata ukajya kugurisha album ibihumbi ijana ni bangahe bayiguze abayiguze bose niyo baba babiri none se aho kugira ngo abantu babiri bayigura ibihumbi ijana no kugishyira hari yovuga iti ni igihumbi cyangwa ni 500 igurwe n'abantu igihumbi ibyiza wa prefera ni ibi igihumbi nekereza ko batavamo ahubwo no nurugero wowe nurugero ibihumbi 200 yafashe ibihumbi 200 bonyine bari benshi nurugero turi kuvuga yishyira ku gihumbi rero wendi kagurwa na 50 bari hirya nabwo mpamya ko bari 50 Jacobi yes reka King James tete muvuyeho ubwo yatangiye gusohora album ye ubwo nawe nyine afite uko wenda yabiteguye gusa ariko ibintu bigomba guhinduka Jacobi imyumvire igomba guhinduka kuko ntabwo abahanzi bazaguma bategereje niyo mpamvu ingaruka akabazo gato gakoma ibintu bikaza bigakomera ukumva batangiye gusaba inkunga hehe na hehe ngo babafashe babagire gute sibyo kubera impamvu nk'izo bagomba gutekereza izina ryawe ufite uri kurikoresha iki abafana ufite mu gihe umaze kugira abafana nk'abo King James afite ba bafana ari kubabyaza umusaruro gute ukabona umuhanzi ntazi agaciro k'izina rye ahubwo hari undi muntu umwe uri kumubya akagenda akasarura mu baturage yes umuntu akaza akiyita King James akagenda hariya bakamukubita ibihumbi ijana n'ibihumbi bagarangaye kandi King James uri aho ngaho sibyo ndi kukubwira nimba umuntu aza akiyitirira King James akagenda hariya umubyeyi umuntu unakuze vrema akaba yamuhereza ibihumbi ijana by'ubuntu sibyo noneho yamenye ko ari King James wa nyawe uri kumusaba ibihumbi bitanu urumva ko se buri munsi atajya abyuka agakirikaho akamanura album imyumvire igomba guhinduka showbiz nanjye mfite umufamiliye mukuru kabisa akunda King James ariko ukareba ukuntu izina rye ari kurikoresha indirimbo arazifata ashyire hariya gusa abantu bazirebera ubuntu ntago ari byo biba bigomba guhinduka nimba utanabishoboye natanga akazi avuga ati nashaka umuntu ushobora kumwigira plan business plan y'ukuntu album ye yayigurisha sibyo amukorere business plan ayimuhereze bakora akazi hari ikintu nkunda kitaba mu Rwanda ntabwo kirahagera gusanga hanze abafite management nikibishinzwe izina rya urarigurisha niba umuntu ashaka ko umwamamariza aya mafaranga murayemera cyangwa nimuyemera ujya ukina za del ariko ahangaha mu Rwanda ukamuhemba kuko nyine ntabwo ufite umwanya ntabwo tureke n'umwanya ntabwo ushoboye kubikora kuko wowe icyuzi management ahubwo ariyo iguhereza amafaranga ubundi umuhanzi niwe ugomba guhemba bariya ba manager aho kugira ngo kuko ubundi umuhanzi ni company njye ngunda kubivuga umuhanzi ni company iki company nta company igirwa n'umuntu umwe umuhanzi abashoboye kuririmba wenda no kwandika indirimbo ibyo byonyine hari n'utazi kuziyandikira ibyo byonyine birahagije ahubwo iryo zina ryawe shaka abandi bantu bazi management shaka abantu bazi marketing shaka abantu bazi ubucuruzi ubahereza iryo zina ubabwira uti dore izina ryanjye ngiri ndi hano ndi King James izina rifate urikoreshe gutya na gutya nzajya nguhemba gutya na gutya ubundi urebe ko muzi icyo udahinduka twarangije kagiye inkuru ya kabiri
muramuzi muri gospel kuva mu myaka ya mbere cyane atangiye aririmba muri resistances kuri ubavamo ajya gukora solo akakora ibihangano byiza cyane kuri ubu ngubu afite n'indirimbo nziza iheruka kujya hanze n'inzakomeza wo Aline Gahongayire Alga. Yes, ngamwe. Iyi foto muri kubona aho ngaho. Iyo foto. Byambabaje ariko kubera ukuntu yaje. Urabona ni telefone ni status yashyize kuri ni status yashyize kuri WhatsApp. Noneho niyo mpamvu ishobora yaje gutyo ntagari kugaragara neza ukuntu. No kuvuga ngo yanditseho I love you. Aline Gahongayire ari mu rukundo n'uwo muntu muri kureba kuri iyo foto. Ari mu rukundo n'uwo muntu bivuga ko yarangije no kumwambika n'impeta uwo mugabo nyine yarangije kumwambika impeta ubu ngubo igisigaye ari ubukwe hari nabavugaga ko deja bashobora kuba barabirangije mu ibanga ko murabizi muri iki gihe ibintu by'ubukwe ntago byemewe ariko ababishoboye ari uwumwe cyababiri mu minsi yashize mu minsi iminsi yabanjeho gatoya ababishoboraga cyangwa babishakaga bashoboraga kuba bagenda bagasezerana ari nk'abantu batarenze batanu gusa so rero biravugwa ko na Gahongayire ari bwo buryo nawe yabigenje ariko ntabwo biracyari ni ibintu bikiri confidential cyane murabizi numwe mu bahanzi nabo bagira ibintu byabo ibanga cyane yes amakuru turacyashakisha neza gusa cyo twashoboye kumenya nuko umwe bafite umukunzi mushyashya ari mu rukundo she's in love n'uwo musore mwabonye kuri iyo foto bwo ibindi by'ibirori tuzagenda tubibagezaho gake gakeya iyo ni exclusive yes mbere yaho murabizi yari yarakoze ubukwe n'uwitwa Gahima Gabriel niyo foto ngiyo mu foto muri kuyibonaho ngaho bari barakoze ubukwe muri 2013 mu Kuboza gutyo nibwo yasezeranye n'uyu Gahima Gabriel ariko nyine bitewe nuko abantu twese turi abantu ntago turi abamalayika ntago byashobotse ko bakomeza ko barambana baza gutandukana mu 2017 kuva ubwo rero ubu ngubu nibwo byongeye kuvuga uyu Gabriel we yahise ashaka yaje gushaka nyuma yaho gato ya 2018 ni ndumva aribwo yakoze ubukwe n'undi mukobwa hanyuma Gahongayire nawe ubu ngubu akaba ari mu rukundo n'uwo mutipe mwabonye aho ngaho kuri iyo foto turi buze kugerageza uburyo muri buze kuyibona neza kuko ntago yes reka twikomereze iyo yari exclusive na handi wayibona ni kuri BTN TV muri Showbiz Trends reka dukomereze ku nkuru y'ibihembo ni ibihembo byari bimaze iminsi bitangajwe ko bigiye gutangwa ku bahanzi n'abandi batandukanye baba muri muziki muri muzika n'abahanzi aba producer aba film aba acteur n'abandi benshi bagiye batandukanye yes yes ibihembo rero byiswe the choice award kuri ubu byamaze gusubikwa nibuka ko ibihembo bigitangazwa byavugishije abantu benshi bitewe n'uburyo ababihataniraga bagiye bashyirwa mu makategori yes natwe twagize icyo tubivugaho murabyibuka neza kuri ubu rero hasohotse itangazo ry'uko ibi bihembo bitakibaye ubundi byari biteganyijwe ko bizatangwa ku itariki ya 31 z'uku kwezi kwa mbere ariko ngo byahagaritswe kubera yes byagomba gutangwa ejo bundi ku cyumweru ariko byigijwe inyuma kugeza igihe kitamenyekanye igihe kitatangajwe byegejwe bira no kwegezwa imbere byegejwe imbere Kinyarwanda ni atari yes byegejwe imbere bishyirwa itariki itatangajwe kubera impamvu za covid aha ngaha nkaba nibaza ngo ko n'ubundi byatangiye ari muri covid abo n'abahanzi bari muri kategori zitandukanye mu bagomba guhatanira ibi bihembo aha nibazaga ko n'ubundi babitangaje turi muri covid babizwa ibitaramo bitemewe ubu kubera iki bahise bafata umwanzuro wo kubisubika cyangwa ahubwo hari ikindi kintu kibiri inyuma tutabashije kumenya tutarabasha kumenya neza cyangwa batahita batubwira kuko ntabwo n'ubundi babitangaje turi muri covid ntabwo ntekereza ko bateganyaga ko bazakora igitaramo kinini cyo kubitanga
nubundi byari kuzakorwa online cyangwa binyuze kuri yo televiziyo yabo ariko kubisubika ubu ngubu minzi ko nubundi hari ikibazo cyajemo tutarabasha kumenya byari kuzaba ku buryo nyine byari kuzatangwa ariko hari icyo utekerezaho iyo urimo gupanga ibintu niba nibiye urimo ntabwo ntekereza ko batekerezaga ko COVID zarangira mu minsi 15 cyangwa se ukwezi kumwe ari nayo mpamvu bavuze ati kamba ya reka tukore nyine akazi tugomba gukora cyane ko ari nibindi bihembo twaje tubona bitangwa kandi muri kigiye muri ibi bihe bya COVID ariko bigatangwa mu buryo nyine hubahirijwe amabwiriza ntabwo tuzi niba ibyo batarabitekerejeho mbere yuko babashyira hanze nyine bitangazo na cyane ko n'abantu basanzwe baba muri industry ya showbiz ibintu byo gutegura ibitaramo gutegura barabimenyereye rero si ntekereza ko ari imbogamizi za COVID koko kuko bishobora no gutangwa ntabwo ari ngombwa ko abahanzi bose baba bari aho ngaho bishobora gutangwa ku mugaragaro then bakazagenda babishyikiriza banyirabyo ibihembo byatanzwe mu mwaka ushize ndatekereza wabo wabantu bagiye bakora bijyanye na sinema haba mu majyaruguru ukuntu byakorwaga ngiye uko nabibonye kandi wari umuhango mwiza abantu twaratoye hakagira abatsinda n'abadakomeza ariko abatsinze abegukanye ibyo bihembo batangazwaga nyakubwa ngo umuntu wegukanye ibihembo ni kanaka tukabivuga kuko turi hano ni kuri aho ngaho ugakoma amashyi wenda akazabishyikiriza nyuma ariko mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa se bwubahirije amabwiriza so ubu rero urumva ntabwo impamvu batanze ntabwo njye nyumva ntabwo nyemera neza turi kwihuta ntabwo nyemera neza Yes, nabyo nitubimenya tuzabibabwira murabizi ntago hano nta bintu byo kurya imboga uno munsi rero tugiye gusorezaho kuko igihe cyagiye ni inkuru yo hakurya igihugu cyangwa se hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda mu baturanyi every Friday tugomba kubabwira inkuru buri wa gatanu muri showbiz trends tugomba kujya tubabwira n'inkuru yo hanze itari local byanze bikunze impamvu local twabigize priority ni ukubera ko hari aho twifuza ko showbiz yacu iva naho igera niyo mpamvu twabigize priority cyane ariko buri wa gatanu tujya tubabwiraho n'inkuru yo hanze y'igihugu kuko nabyo mugomba kubimenya uko byifashe iyi nkuru uyu mtipe buri genda bivuga inkuru ze zirikora ntabwo bategereza ngo umunyamakuru amuhamagare cyangwa iki ejo nayo niyicariye ngiye kubona mbona umtipe pa ari mu kiganiro live mbona Diamond ari mu kiganiro live afite interview live kuri Wasafi FM hagari kuri TV ko murabizi TV barayihagaritse muri iyi minsi yari kuri Wasafi FM mu kiganiro cyitwa The Switch yavugiyemo ibintu bitandukanye Jacobi nta muntu wari uzi ko Diamond ubu ngubu afite abana batandatu aba ni babiri yabyaranye na Zari hari undi umwe wa Tanasha ubwo si batatu urakongeraho n'uwahamisa Mobeto abo ni bane noneho muri iki kiganiro Diamond yahishuye ko afite abandi bana babiri ngo umwe aba Dar es Salaam undi si nibuka umujyi yavuze abamo ariko ba mama wabo banze kubamuhabo bo ntago bifuza ko bajya mu itangazamakuru ariko se ikindi ntibaza ngo ibi bintu ni ukuri kwa Diamond cyangwa ni ko akunda kuwahora yitwikira ejo ashobora kutubwira ati noneho hagiyemo n'indi mfite wa karindwi gusa nanone birashoboka sibyo kuko buriya iyo umuntu w'umugabo yifashe agatangaza ibintu agashyira kuri hanze nk'uku nguku ni uko nyine abazwa wenda ari byo kandi nawe iyaba wenda ari ugutwika ntabwo yari kuvuga ati ba mama wa bariya abana banze kongera mu itangazamakuru kuko twagiye tubibona umuntu wese ubyaranye na Diamond ajya mu itangazamakuru pe sibyo wenda rero ashobora kuba yavuze ati aba babyeyi n'ubundi
banze ewa bo yaze ati rwose barabarankatiye mama wabo rwose ntabwo ibyitangazamakuru babishaka ubu ngubu muri uyu mwaka arimo platinum afite abana batandatu babyemera batabyemera ni batandatu kuko niba byivugiye yanagarutse yanagarutse ku mafaranga abona mu bijyanye no kwamamaza Jacobi byabindi twavugaga abahanzi biwacu bagomba kwiga baracyafite akazi kenshi baracyafite akazi kenshi ubu ngubu twe tubarako showbiz yacu ahubwo ubiracyari kuri escalier ya mbere mu gihe abandi bageze kuri escalier ya 10 Diamond muri iki kiganiro yatangaje amafaranga yinjiza mu bijyanye no kwamamaza mu cyumweru kimwe yinjiza miliyoni 55 z'amashiringi mu bijyanye no kwamamaza miliyoni 55 z'amashiringi numva bahembwa ku cyumweru none no mu muziki urumva miliyoni 55 z'amashiringi byivuye ugenekereje kuyavunja mu manyarwanda ari hagati ya miliyoni 35 na 30 z'amashiringi mu cyumweru mu kwezi yinjiza arenga miliyoni 200 z'amashiringi mu kwamamaza gusa ngaho ibaze miliyoni 200 zirenga z'amashiringi mu manyarwanda ni miliyoni 100 reka tubare kari miliyoni 100 nubwo harengaho utuntu dukeye miliyoni 100 za buri kwezi avuye mu kwamamaza gusa mu kwamamaza byonyine utarashyiraho izindi business abafite ku ruhande utarashyiraho ibitaramo utarashyiraho byose urumva abari amafaranga menshi cyane bibaze natwe dufite umuhanzi uvuga uti nanjye ninjiza aya mafaranga mu buryo buhoraho atari ukuvuga ngo wabonye akadiri sosiyete iraje gukubisa ayangaya ngo urasinya imyaka 5 urumva ukuntu abantu bacu sosiyete iraza ikagukubita miliyoni 50 igahita igukubita nk'imyaka 5 ngaheza miliyoni imyaka 5 yose mu gihe undi ari kuyakoreramo icyumweru wowe yakoreye mu myaka 5 ngaheza urumva tutababaje dukwiye kwiga uburyo uburyo tubyaza umusaruro amazina yacu ikindi nasorezaho kuri muri ikiganiro cya Diamond yavuze yeruye nawe yerura ko uriya musaza atari se nk'inyankuru twe twabagejejeho ubushize yarabyera avuga ati nibyo koko Abdul Juma ntabwo ari papa wanjye ariko mwubaha nka papa mwubanga papa kuko ni mukuru aranduta bo yanabaye na mama of course abagomba kumwubaha so amwubaha nka se ariko yarebe yavuga ati ntabwo ari we twabanye mugabo arya buriya babyitanga iki reka turaza kubaza Liliane yaza kubaza Liliane mba mbona aturusha ikinyarwanda turaza kumubaza buriya Jacobi showbiz trend ubundi twazisoreza amakuru abari menshi menshi aracyari izindi nkuru nyinshi ariko ejo muramamara byose tuzanyira tubigaruka tukagaruka kwa mbere kuko rero ari kuwa gatanu reka dushimire n'abantu bose babatweretse ko badukurikiye abantu bose tuba twabanye muraba agaciro kuko tuba turi hano kubera mwebwe Munyaneza na Eva Kimisagara muri abantu b'abataramu uwo bita mama ishimwe nawe Kimisagara ni umuntu w'umumama hariya ebana hari abantu bakunda showbiz ariko akakubwira ati hari abantu bakunda showbiz rwose bakuze ariko akakubwira ati ntabwo n'ukuntu njya mu bitaramo iki ariko mujye mumbwira amakuru bigezweho umuntu umwe rero yumubwiye ati gura ka album ka kanaka dore kariho ahita abyumva vuba agabwa reka musapotinga urumva abantu nk'aba bose muri abantu b'agaciro cyane harimo abatipe bari ku gisozi Emmy Emmanuel cyangwa King T aho ku gisozi n'abantu bose muri kumwe ebana muri abantu b'abataramu cyane reka tubahe peace n'abandi mwese muri kudukurikira muherereye ahantu hagiye hatandukanye harimo ba Nadia mu Bugesera harimo ba Eugene Kicukiro mwese muri abantu b'agaciro Jacobi nawe suza abantu nkabanga njyewe rero iyo ngiye kuvuga amazina ni kuri kw'Imana ntabwo abari menshi ku mutima rero nabanzanyemo amashyari ariko mwebwe mwese ndabakunda igihe bihangane njyewe bihangane amazina arababanyije ariko mwese
tubararikira gukurikira gahunda zose za BTN TV kandi tuzakomeza kubana nimugiye kuri ya televiziyo yanyu. Yes, na Jeff kuri technique wakoze cyane. Asigaye bakomeze baryoherwe n'ibiganiro bya BTN TV. Mukanya hagiye kujyamo amakuru amakuru mukanya muramwumva uko biba bihagaze, ndetse na nyuma yaho harakomeza sporo n'izindi gahunda zigiye zitandukanye. Nizera ko weekend yanyu iribuze kumera neza. Weekend niguma mu rugo, nyaboneka nimba hari n'akantu ufite ko kunywa ni mu rugo, kandi wowe wenyine apana gutumira inshuti zawe. Ibyo ngibyo ntabwo rwose ntabwo byemewe, ntabwo byemewe. Reka twigendere, mwakoze cyane.